Mwaramutse neza tubahaye ikaze ni ikiganiro Good Morning Rwanda kibimburira izindi gahunda zose za Flash TV. Ni ikiganiro kibamo ibice bitandukanye aho duhera ku bivugwa hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga. Iki kiganiro rero uyu munsi murakigezwaho nanjye Dosi Jeanne Giselle, ariko ntabwo ndi njyenyine. Ni Claire Babazi, turaza kuza kubana tubahaye ikaze. Nizere ko mwaramutse neza, nizere ko mumeze neza. Murabizi ko tariki ya mbere z'ukwezi kwa gatandatu aribwo abamotari bemerewe gukora batwaye abagenzi. Ngira ngo benshi ku mbuga nkoranyambaga bagiye banakora save the date bavuga ko ari nk'umwaka mushya ko bakumbuye abamotari. Rero ubu ngubu urwego ngenzuramikorere rura rwashyize ahagaragara amabwiriza agomba kugenderwaho kugira ngo n'ubundi dukomeze kwirinda iki cyorezo cya COVID-19. Ibyo icyambere rero nuko abamotari n'abagenzi bagomba kwitwaza imiti y'isuku yabugenewe hand sanitizers kugira ngo basukure intoki na kasike mbere y'urugendo. Kubw'impamvu rero zo kubungabunga isuku, abamotari n'abagenzi bagomba kuba bafite agatambaro ko kwambara imbere ya kasike. Ngira ngo murabizi na mbere yuko babahagarika ibyo ngibyo byari bitangiye gukorwa. Ikindi nanone nuko abamotari n'abagenzi bagomba kwambara udupfukamunwa uko bikwiye nk'uko biteganywa n'amabwiriza ya Minisiteri y'Ubuzima. Ibyo ngibyo bikavaho akazaho ko abamotari bose mu mujyi wa Kigali bagomba gukoresha ikoranabuhanga rya mubazi ndetse bakishyurwa hakoreshejwe ikoranabuhanga, ubwo ni MTN Mobile Money, Airtel n'ubundi buryo. Abamotari bo mu ntara bazatangira gukoresha mubazi nyuma, ariko bagomba kwishyurwa nabwo hakoreshejwe ikoranabuhanga. Abagenzi rero bashoboye kwigurira kasike zabo bwite barakangurirwa kuzigura bakazikoresha igihe cyose. Ikindi nanone abamotari bagomba kubahiriza gusiga umwanya hagati yabo aho baparika. Rero utazubahiriza aya mabwiriza akaba azabihanirwa, niko rura yatangaje. Ngira ngo ibi ngibi rero biraza kudufasha nyaboneka. Murabizi ko abantu benshi bavuga ko imodoka zigenda zigabanuka cyangwa ziba nkeya kubera umubare mwinshi w'abagenzi. Abenshi banakoreshaga na moto zari zidufatiye runini, ariko nyaboneka ayo mabwiriza yose nubwo atoroshye Claire, ariko no kugerageza ariko simpamye neza ariko ko buri muturage wese afite ubushobozi bwo kugura hand sanitizer, ariko kakagura makeya. Hari kera tubitangira wabonaga tugura 3,000 bingaye, nabonye harimo ak'igihumbi. Kara k'igihumbi bagakoresha iminsi myinshi, urumva iminsi myinshi. Ariko se urabizi neza ko bose bazakabona? Biracyagoranye ariko Giselle, ubundi kugira ngo ubundi urareba ukareba ibikwiye. Niba tugomba kwirinda, nta muntu ugenda ushoboye kugendana ibase n'injerekani n'isabune nabwo bakwemerera, ariko biragoranye kwirirwa wikoreye naho uri bukarabire icyo gihe uzatangiye kwanduza umujyi. Birumvikana, no kuvuga ngo n'ubundi turi mu bihe bigoye, tugomba no kwiga kubaho bigoranye. Ariko ikindi nanone sosiyete z'itumanaho zirebe uburyo ki aya mafaranga yo gukatwa yavaho, n'ubundi bigakomeza ari ubuntu. N'ubundi usanzwe wohereza gutyo nko nakohereza ku buntu, ariko kujya nko kwishyura umucuruzi agusaba kurenzaho amafaranga urarenza ugasanga n'ubundi. Ariko rero yes, kuko neje bundi twakoze inkuru ibivuga ugasanga umuntu agiye kugura umugati w'igihumbi bimusabye kwishyura 100, ugasanga aguze icyabiri. Nyaboneka izi sosiyete zitworohereze zirebe buryo ki n'ubundi turi kujya tujya mu isi ya cashless. Nyaboneka mudufashe kugira ngo ibintu bigende neza. N'abarwayi 7 bagaragaye barwaye COVID-19, bituma abarwayi muri rusange baba 346 mu bipimo byafashwe. Menya ibaye imwe mu minsi hafashwe ibipimo byinshi cyane. Ibipimo byaraye bifashwe ni 2,259 havamo abarwayi 7 barwaye. Hakiza umuntu umwe, bituma bakize muri rusange bamaze kuba 245. Ikibabaje nuko twongeye gusubira ku mibare 3. Twari tumaze iminsi turi kuri za 90 na kangahe, ubona bigenda bigira. Ariko Imana idufashe uyu munsi haze gukira benshi. Gusa ngo twaba dusigaje abarwayi 101, ariko igishimishije nuko kugeza kuri uyu munsi u Rwanda nta murwayi n'uyu n'umwe ari witaba Imana azize kino cyorezo cya COVID-19. Nuko muri Virginia hari imbwa, reba ko nimeze
Nyagasani murabizi ntabwo bimenyerewe. reba ukuntu ifite inci 12 n'ibice bibiri, ariko ubwo ni hafi santimetero 30. reba ukuntu ni umuntu, navuga se ko ari izuru. reba ukuntu izuru reba ukuntu ireshya, ngira ngo kano ni agashya. N'ubwa mbere imbwa nanjye nayibona. N'ubwa mbere yagiye ica ibintu ku mbuga nkoranyambaga abenshi bayibazaho. Uri kubona ko yagiye ica ibintu ku mbuga nkoranyambaga benshi bayibazaho. Uri kubona ko bitangaje, iratandukanye n'izindi mbwa zose nabona rigeze mbona. Ikintu urabona ni na ndende, ni na ndende cyane, kuko nka nyirayo avuga ko iyi ngiyi ubundi ngo ifite imyaka 2. urumva nayimaranye imyaka 2 rero, ariko igikurura benshi ni ririya nabyita nk'izuru, kuko izuru rero ifite inci 12. rero nyirayo akavuga ko ikurura abantu benshi bayibonye baba bashaka nyine kuyifotora ikarangaza benshi cyane. ngibyo rero ibyagiye bivugwa, ariko aya mafoto bundi yagiye ahagaragara bitewe n'uko yari yagize anniversaire y'imyaka 2 nyine, nyirayo arayipostinga nyine, niho byahise bituma abantu benshi bayimenya. Ahangaha ni Las Vegas, yari umukobwa mbese ni inshuti, bari inshuti bakundana, afite imyaka 29, yitwa Mulay. uyu muhungu akaba yitwa Elka Moro w'imyaka 35. rero bashwanye, undi bashwana mu nzu, undi arasohoka muri appartement ye, urabona ko yari ari kuri niveau ya 2. amugezeho undi nawe afite n'icyuma, ugati ngo bashwanaga ntuzi ibyo bari bashwaniye, birangira ahise arekura no kumusunika n'icyo afite n'icyuma, gutinya ko yakimujomba, aramanuka arindaho agera hasi. Yikubise kuri kiriya cyuma ahita yongera yikubita hasi. nagerageje kudownloadinga akavideo ntibyankundira kugira ngo nkabereke, gusa birababaje. Polisi yahise ita muri yombi uyu mugabo w'imyaka 35 Moro, bigaragaza yuko n'ahandi hantu yaravuye mu masaha 3 ashize yaramaze kuhakorera yicarubozo, undi muntu yaramaze guhohotera wo mu muryango we. bivuga ko yari inshuti ye magara, bari bamaze iminsi bakundana. ibaze rwose gushaka kwica umuntu mukundana, kubwo amahirwe ntabwo yahise hasiga ubuzima, yahise agwa hasi ajya muri koma, mujyana kwa muganga. nyuma nibwo yaje kuza gutangaza uko byagenze, baza kuza guta muri yombi uyu mugabo. Tukiri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, tujye muri Massachusetts, aho ikiri kwavuga nuko uyu mukecuru akaba afite imyaka 103. Icyatangaje abantu nuko yakize COVID-19. aravuga ati mu rwego rwo guserebura ko nakize, mu mpereza akantu nkanywe, bya bindi ngo nyoherereza agacupa nkasome. rero yahise bamugurira nyine icyo kunywa abashije aranywa, ariko byumvikane nyine ni agasembuye, uri kubibona. arangije kuri iriya foto mwabonaga ko ari kumwe n'umwuzukuru we ndetse n'umukobwa we. Gisebete gato, Blue Light uzi icyo ari cyo? uzi ko icyo ari rikeri? none Yesu, sasa imyaka 3 rikeri yewe ngize COVID-19 mu mpereza agacupa nkasome, mu rwego rwo kubyishimira. Uri kubona abantu benshi, ni inkuru iramukiye mu binyamakuru, benshi nyine bayisamira hejuru bavuga bati ariko nanjye nduye umukecuru rwose nkize COVID-19, cyane cyane ko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika inakomeje kuyobora yaba mu bapfa mu bishwe n'iki cyorezo, yaba no mu bayirwaye. uri kubona ko rero uyu nguyu yayikize, aravuga ati rwose kanishimane n'umwuzukuru wanjye n'umwana wanjye, ariko muname n'agacupa nkasome. wabibonye nyine niko kumufata amafoto bayasangiza abandi, nabo bari guserebura bishimira ko umukecuru wabo akize. ngira ngo nanjye byansekeje, ariko biranashimishije. ati ikibazo uko amaye kamwana gakomeye cyane, ariko se bitebye ko ariko yashakaga bakamuhereza nk'akabye, niko yakomanze, yavuze ati ngewe aba ariko munzanira. kandi muri iriya myaka abagezemo bajya batubwira ko, cyangwa abayisatira bajya batubwira ko buriya niba wumva uri ikijumba akaba aricyo kigenda ngo cyihate, nyine nicyo ugomba kwihata, ngo cyihate. niba ari amazi yonyine ukumva ari agenda, ukumva ari yakunyuze, yihate aho ngaho nyine cyane kuza kubaho.
reka twerekeze mu yandi makuru. Iyi nkuru yansekeje irantangaza. Ni mu Buhinde babonye inuma barangije bayita muri yombi ati wowe ushobora kuba uri maneko ya Pakistan. Ati kubera bayibonye nyine ku mupaka bakabona iri kwinjira mu nzu y'umuntu atoke reka tube tuyibitse bayifunga. Yes arangije ati inuma iriho impeta. Iyi numa rero dore ngizi kubona iriya mpeta uri kuyibona y'ubururu. Yes avuga ati rero reka tuyite muri yombi mu gihe hagikorwa iperereza. Rero ni ibintu nanjye yabyansekeje. Biranatangaje ariko gusa none bari abantu bafite ubuhanga cyane cyane Uburusiya ni ibihugu byose bigenda bitinya kubera ubona ko Pakistan ukuntu bagenda nabo bafite ubundi buhanga kibaza ko wenda hari nk'udukamera runaka hari ukuntu babigenje ntawamenya. Reka butegeze turebe ikizavamo twikomereze tujye no mu Butaliyani. Mu Butaliyani inkuru nagerageje kudownloadinga video ntiyakunda shize. Uyu mwana w'imyaka 12 mu buzima bwe akunda ubuzima bw'inyamaswa ndetse n'amashyamba yumva nanakura ari byo azakora ibyo bita zoology. Yasohokanye rero n'umuryango we bajya mu ishyamba. Muri iryo shyamba hageze inyuma ye aza kuza kubona harya beya bayita gute idubura idubu sinzi ukuntu beya bayita mu Kinyarwanda muraza kuza kutubwira neza. Ubwo rero ababyeyi barambwira ati ukomeze umfilime nyine njye mbwira abantu ko nageze muri iyi parike nishimira. Arangije rero agiye kubonabona beya inyuma ye. Beya ni igisimba kigira amahane kandi kinini cyane ariko kubera ko yakundaga ubuzima bw'inyamaswa yari azi neza ukuntu ugomba kwitwara ku nyamaswa ubonye. Iyo yirukanka yashobora guta yamufata ikamwica. Arangije ni video yagendaga wumva nyine ari kugenda amubwira mu Gitaliyani ati tera intambwe buhoro buhoro ntuhindukire ntuyirebe ngwino gahoro agenda amuyobora ukuntu ari bubyitwaremo ntuvuge ntugire ubwoba ntugire gute atera intambwe gahoro indi nayo imutera intambwe inyuma birangira abashe kugera n'ubundi aho ababyeyi be bari. Ariko iyi video yatumye umwana ataba umustar yabaye vira yarebye miliyoni n'amamiliyoni z'abantu. Umwana ati rero byatumye izuzanya zibimpamo ubu nabaye umustar by'akarusho mu byo nifuza kuba byo ko ndifuza kuzaba mu buzima bw'inyamaswa mu buzima bwanjye bwose. Akoje zari ngewe si koko nabasha kwihangana ngatera intambwe siriruke igisimba kigari kiri inyuma yawe bikomeye kandi nta metero n'eshatu zari zirimo ni ukwita utangira ndakuramutsa Mariya bikahita birangira. Reka tujye no mu yandi makuru tujye mu Bwongereza. Iyi nkuru rero ni umudokiteri ubwo ni umudokiteri n'umuforomokazi rero abangaba nyuma y'uko COVID-19 ikomye mu nkokora ubukwe bwabo bafashe umwanzuro bavuga bati okay dukora mu bitaro twese dukorera ahantu hamwe dusezeranira. Ntabwo byabuza uko dukora ubukwe twazategereza naryo ariko ubukwe bwemerwa twagenda guserebura nk'uko twe twarabipanze ugati reka tubireke rwose ahubwo genda uzana agakositime nanjye nzana agakanzu ubundi noneho bigende neza. Umwe rero afite imyaka 34 undi ni 30 baka rero basezeraniye mu bitaro bya St Thomas. Rero ibi bitaro ni nabyo byarwariyemo Minisitiri w'Intebe Johnson Boris. Ahangaha rero bakaba bavuze bati twebwe rwose nta kundi kuntu twabigenza kandi koko nibyo hashyizwemo koroshya ingamba zimwe na zimwe ngira ngo no mu Rwanda ubu ngubu wemerewe kujya kwa gitifu. Narese mbona n'ababikoze ngiye numvaga ko batazabikora ariko bimaze kubona couple ebyiri ku mbuga nkoranyambaga basezeranye mu Rwanda. Abangaba rero bavugaga ko buriya ubukwe bwabo ngo bwagombaga kuba mu kwezi kwa 8 urumva kwa 8 ariko nyine kubera ko bwakomwe mu nkokora baravuga bati reka tubyihutishe tubishyira imbere nta kundi turi kubona ko nta cyizere gihe ariko ubukwe buzongera kwemererwa mu buryo bwa rusange. Buriya ubukwe insengero amashuri urebye ubundi bizasubira gutaha cyangwa bari kugenda bagenda babihindagura usibye ko nka Duterte muri Philippines we noneho we yabaye clear to the people aravuga ati mu gihe ntizeye ko urukingo ruhari ntabwo muzasubira ku ishuri. Aherutse kubivuga ati ni gute njye nongeye kwemera abanyeshuri kugenda kwiga aho bazajya babonana umwe ku wundi no kongera gushyira ni ngo gukurura ibiza mu gihugu
ati rero ntabwo bizashoboka, ntabwo bizashoboka. Ngibyo rero nejo bundi nyine yabitangaza Duterte ngibi rero. Ariko abangaba ikintu cyatangaje abantu nuko hari ifoto mwabonye uyu mugore n'umugabo bari ahantu ku gikuta. Rero bagize gutya rero bajya kwifotoreza ku musozi witwa Tours, akaba rero ni mu majyepfo y'Ubwongereza hano. Ahangaha rero ngo ni Tours Circle, ahangaha niho n'ubundi byari biteganyijwe ko bazajya yambaye imyenda ya kiganga. None uri kubona yambaye amataburiya, bahise bagenda rero baravuga bati n'ubundi ni hano twe twarapanze ko ubukwe buzabera, reka tugende twifotoze ubundi tugaruke. Hako bino bintu ngiye byanshimishije. Rero ahangaha icyo bishatse kuvuga ngo niba wari ufite gahunda, impamvu no mu Rwanda bavuze ngo ubundi iyo umuntu mwasezeranye mu mategeko ni nacyo cya mbere, ni naho no mu rusengero bashobora kugusezeranya utahereye mu mategeko. Mwumva rero mwasezerana mu mategeko ibindi bikazakorwa nyuma. Ariko nanone impamvu banabishyize banabyegeje imbere ni ukubera ko bumvaga ko bafite impungenge ko n'ubundi bihugu ntabwo biragira gute birifata ngo bifungure imipaka. Cyane kubona ko baturuka mu bihugu bitandukanye, umwe ari muri Sri Lanka, undi ari muri Irlande, bavuga bati se ababyeyi bacu imiryango yacu izaza gute. Reka rero n'ubundi tubyegeze imbere, nta kindi kintu turindiriye. Ikorera ubukwe birarangira mu bitaro. Iyi mbwa uzi ko yifashe ikamara igihe itegereje nyirayo kandi yarishwe na coronavirus muri Wuhan, ni mu Bushinwa hatangira iki cyorezo ku bitaro. Uri kubyumva? Itingiye rwose bakayijyana ahantu hirya no hino kugira ngo barebe ko yakwibagirwa, ariko ikongera ikagaruka hahandi itegereje. Rero imaze amezi 3 itegereje nyirayo rero akaba yarapfuye mu minsi mike ishize. Rero akaba yari mu bitaro byitwa Taikang. Urumva ni rwagati rero mu ntara ya Hubei, ni muri Wuhan, rero ni mu ntara ya Xiaobao. Ahangaha rero nyirayo amaze iminsi 3 apfuye. Imbwa ni agasimba kagira urukundo buriya.